Dutangiranye n'umwana ubayeho mu buzima bubi, bigaragara ko abayeho nabi mu muryango ukennye. Kandi gusa umunsi umwe, ubwo ababyeyi bari bagiye guca inshuro, bamusigiye umurimo wo kujya gushaka amazi ku mugezi. Gusa uyu mwana ntiyagiraga umutima mubi, kabone n'ubwo yarabayeho mu buzima bubi, nko kuba yarabayeho mu muryango ukennye. Yirengagije ibyo byose, yarahagurutse, afata ijerekani ye yasaga n'umuhondo gusa, ariko yasaga n'iyandura, ajya kuvoma yishimye, kugeza ubwo uwo ari we wese bahuraga yamusekeraga ndetse akamusuhuza yishimye. Ngo agere ku mugezi, ahasanga inshuti ze, uduhungu tubiri n'agakobwa bakinaga umukino wo kwihisha, umwe w'abana nawe baza kumushyira muri uwo mukino, maze barakina. Gusa barakinnye baranezerwa rwose, ku buryo n'uwabibonaga wese yabonaga ko bishimye. Gusa ariko igihe nticyahagararaga. Uyu mwana yarakinnye yibagiza ko igihe kidahagarara. Umwana araryoherwa, gusa amasaha nayo yagendaga akura, umwana yibagirwa icyamujyanye ko ari ugushaka amazi. Ubwo ababyeyi baba bageze mu rugo, bashatse umwana baramubura. Ngo bashake amazi yavomye bayakoreshe, nayo barayabura. Baza kurakara, bibaza aho umwana yagiye, birabashobera. Gusa uko amasaha yari yakuze, umwana yibutse icyamuzanye, aravoma, maze afata ijerekani arataha. Gusa wibuke ko ababyeyi be bari barakaye cyane. Ubwo yageze mu rugo, yasanze bari bashatse inkoni nyinshi cyane bishoboka, maze si ukumuhurizaho, baramukubita. Gusa uko bakamukubise, yaravunitse, kandi avunika bikomeye cyane, kugeza ubwo kuri we guhagarara byari bisa nk'ibitagishoboka. Gusa kuri bo iki ni ikindi kibazo bari biteje, bishyizeho umusaraba nanone guheka, bigaragara nk'aho bigoranye, kugeza ubwo mu muryango wabo byari bizwi ko wari umuryango ukennye, kandi nta bwishingizi na bumwe bari bafite habe na gato, bityo ko bisanze bafite amahitamo amwe gusa yo gushaka abaturanyi bagiraga ingobyi gakondo, bityo ngo harebwe uburyo ki uyu mwana yagezwa kwa muganga mu maraso mashya, cyane ko yari yakubiswe bikaze. Gusa uburyo uyu mwana yavugaga ku mugezi asa, ni nabwo yashyizwe mu ngobyi, kubera ko ntabwo bigeze bamwoza, ahubwo bamushyize mu ngobyi, bagenda bihuta ngo bamushyikirize muganga. Tunabashimira mwebwe mwese mwemeye kudutega amatwi tukabana nawe. Twaba tugeze ku musozo, tunababwira ko aka kari agace ka mbere ka The Forgotten Water. Tubararikira gukora subscribe, share ndetse na comment, kugira ngo mutazacikwa n'agace ka kabiri ubutaha. See you, ciao ciao.